Konge kubasuhuza nchuti n'abavandimwe hano kuri Unity TV. Aha ngaha mubona turi ahantu heza cyane kuri Paka. Hano hari utuzi twiza cyane kugenga ngiki ngiki cy'akazuba. Ku mazina nyine nguko munzi buri gihe ni njyewe Mutabazi Patrick Shungu. Nguko mumenyere buri gihe ngaba njyewe nkurikirana n'imirimo y'abasani cyangwa se y'abahanzi hano muri Kansas City Missouri. Tukaba turi kumwe n'uwo bita inyuma ya kamera akaba ariwo bita Embu Moise. Ubu ngubu rero tukaba twaje ku kintu kerekeye kumenya umusani ninde se cyangwa se umusani umuntu ufite impano z'uburirimbyi se cyangwa akaba afite izindi mpano. None rero tutibagiwe turi kumwe nawe hano iruhande rwacu, reka tumwegere. Awe musore mwiza. Ya ni meza cyane. Twishimiye kugusanga hangaha. Ntabwo tuzi icyo uri gukora hangaha, turi kubona gusa uri iruhande rw'utuzi twiza cyane. Ya nahajanga ni mu buryo bwo kuruhura ubwonko, umuntu amaze iminsi myinshi muri byinshi akavuga ati reka fata akanya ka wenyine aruhura ubwonko. Tutagiye kure, bakwita ku mazina ninde? Ya njibanyita Sejo Official. Yeah, abandi umuhanzi ndu muririmbyi uririmba njyana ya R&B. Murakoze cyane. Aha, na kujya ndagufasha kuko ndi kubona umuntu w'umusani, murabyumvishe ni umuntu w'umusani, ni umuntu w'icyubahiro cyane. Mwabyumvishe Cedro Official. Ha, tuzi ka dufite byinshi cyane. Wehe udukurikiranyeho ngaho kuri Unity TV. None ku mazina yawe turayamenye kandi turakwishimiye cyane. Murugo murimo gwawe ukaburangije mu gihe kinganute? Ya maze nk'imyaka igera muri 3 cyangwa sirenga ndi gukora ibintu by'umuziki, ariko bitewe n'ikibazo cya promotion, bitewe n'ikibazo cy'ubufasha kugira umuntu atere imbere, bigenda bitugora bivanze n'amasomo. Okay, none hanga muri iki gihugu turimo, iki gihugu tuzi ko turi muri America. Yeah, urangije migiye kinganute? Maze muri America imyaka 5, biri kugera muri 5. Imyaka 5 ni myinshi. Ya tuzi ko ufite ibintu byinshi cyane umaze kugeraho cyane. None mu rugo mwaka nyine muri iyo myaka 5 yurangijemo, umaze kugera kuki byo wogeza ku kunchuti n'abavandimwe bacu badukurikiranye hano kuri Unity TV, ni ibintu binganute byumaze kugezaho cyangwa n'ubuhanzi bunganute umaze kugeraho? Imyaka 5 maze muri America so far, ikintu wenda navuga maze kugeraho, amasomo yanjye maze kuyagezamo hagati, n'ibindi byinshi ndi kugenda nkora hirya no hino hatandukanye atari ngombwa yuko nabitangariza itangazamakuru. Ni private life. Yeah. None waje kubimenya ute kuri kumva muri iyo myaka 5 wa iyo wavuye mu kigi gihugu? Ya navuye mu Rwanda, navuye mu Rwanda ku Gisenyi. Okay. None wamenye ute kufite izo mpano z'ubuhanzi? Nakuze ndi umuntu ukunda ibintu bya acting, nkunda ibintu cyane cyane by'amafilime, nkunda music cyane, bigera aho ngaho ngeze aha ngaha nyine mu nkambi, ntabwo umuntu aba afite ubushobozi bwo kuba yabikora ahantu twari turi. Ngeze aha ngaha ndavuga ati reka nze nzamura iyo mpano mfite, muzabona n'ibindi bikorwa byinshi bijya bitandukanye, harimo gukina amamovie, music, indirimbo of course. Ya nibyo ni gutyo byaje tu, ni ibintu by'umuntu avukana nikavukire. nikavukire. Ya ariko mu ndirimbo se cyangwa muri za music wabumaje kugera muri za album zingahe? None anga turi kuvugana diku mfite album imwe ndi gukora ubu ngubu, maje gushyira hanze indirimbo zigera muri 5 z'iyo album. Izindi nsigajemo nk'izindi 5 na album y'indirimbo 10 n'izindi zizajya hanze ejo bundi, kandi n'amashusho yazo. Okay, ya ubu ngubu tuzazikurikirana kandi nizere ko abadukurikiranye hano kuri Unity TV muzajya mubireba kandi mukishima. Uravuze ngo harimo na za filamu, waba ufite movie na zumaze gusohora nka movie zingahe se cyangwa se zicyari mu bigo? Nta movie ndasohora, aracyari ikibazo cy'ubushobozi, ndacyari ku
kwisunganya ndebe yuko ejo cyangwa ejo ndi nabikora nago navuga ati yeah mfite zingaye na nimwe mfite gusa mfite zanditse cyeka imbushaka ziri ku bipapuro nazi guheresa ya nazo barazifuza ariko rero tushaka iziri action kugira ngo abantu bifuze kuzireba kandi bumve yuko bishimiye kuzireba sibyo none tutagiye kure ku bintu byo kuvuga ngo kuririmba no kuvuga ngo ni bibazo ki uri guhura nabyo se byincanege cyangwa kuva watangira kudirimba ni biki biri kuguteza tuvuge kuguca intege cyangwa se biri kukongera imbaraga ibincinege ibicinege umuntu nago bibura cyane cyane kugira ngo umuntu azamuka amenyekane impano ye ivugwe yumvikane bisaba imbaraga nyinshi cyane bigasaba na promotion ko ufite abantu bagufasha muri ibyo bintu so ibintu nk'ibintu biba bincinege bingora no kugira ngo mbone abantu bamfasha kuzamura iyo mpano menyekane mu gihugu cyanje menyekane buri hantu hariho hose naho ibintera motivation nuko mbyumva mutu numva yuko one day naye nzabi kora agera kuri ako kantu none haro kuno umuntu abafite abantu babafasha waba ufite sponsor se cyangwa ukaba ufite umuterankunga muri aya masaha ndumuterankunga ku giti cyanjye niterankunga je niterankunga kuri kamera yacu kuri Unity TV ubonye umuterankunga akavuga ati uwo musani wacu ndamwifuje kugira ngo umuterankunga kabisa uri tayari kumva mbese kumwakira eh nago wakwanga umuntu guterankunga urya umuntu guterankunga nagisa nkawe ni nk'umubyeyi nago nago namwanga aha hari ukuntu rero umuntu agera igihe akumva koze ibintu akumva afite ibyishimo byinshi ni igihe kingana ute kuva watangira ubusani bwawe bwo kuririmba se cyangwa gusohora indirimbo ni igihe kingana ni igihe ki wigeze kumva ufite ibyishimo byinshi cyane ibyishimo naje navatse nigize ngiraru niryarera uko mpora nibyishimo no buri kubona ndi guseka mfite ibyishimo so mpora nibyishimo uvuga ngo buri gihe cyose wowe ora wishimye buri ntago nyandaka ntabwo ufite igihe wenda byibura byo wagize ukumva ushaka kwishima cyane birengeza urugero iyo ndi kubona inshuti zanjye zishimye ndi kubona abantu bose tugenda nabishimye abo dukorana umuryango bishimye icyo ni cyo gihe ngira ibyishimo biri hejuru igihe batishimye ngira ibiri medium tu birabiri miliyoni ni ukuvuga ngo mu gihe cyawe cy'ibyishimo ngo kubitubwiye hari umunsi ugera ukumva ufasha akanya tuvuge ngo ku rugero nshaka kukubaza hari umunsi ufata ukajya ngo gutembera ahantu ho kujya kwishimana na bagenzi bawe cyangwa n'inshuti zawe ni ngigiye ki ngo mu cyumweru se tuvuge ntabwo twavuga mu kwezi so okay guturuka kwa mbere kugeza kwa gatanu umuntu aba ari busy ariko kusabato nkuno munsi nsanze angaha ne niwo munsi wo kuba nakwishimana n'inshuti zanjye naya masaha turi kuvugana none angaha inshuti zanjye mu kanya ushaka kwita uzubona zigeze angaha ya angaha mbese niho twishimira tugashinga udutebe tukicara tugasangira uri kubyumva ute ayaya turishimye cyane kandi turakwishimiye kuko nyine utweretse yuko kabisa kandi no kutwimenyesha ku bintu byose byukora uretse yuko twakwifuza ngo tumenye mu ndirimbo zawe zumaze gusohora za album kuko tugeze kure mu biganiro ariko waduhereza umwanya wawe wo kutuherezamo nga kapera ka karirimbo mu kwereka abasani ko abandi basani bagenze bawe cyangwa abantu bagukurikiranye kuri Unity TV bavuga ati akwere wora musani niwe muri kapera ya karirimbo kugiye kudukubitiraho muri makeya tugwaye umwanya niba uri tayari urabyishimiye cyangwa oya ndabikora umusani ahora ari ready ahora yitegura urakoze cyane karibu cyane ya ndabakubitira kapera ka karirimbo gatoya mwarize na microphone wifashe koko sani tuzi ko mukoreshe kintu cyo aka na karirimbo kagiye gusohoka ejo bundi mu minsi mike cyane ya na karirimbo kavuga ati nanjye rwanjemo so urukundo rwanjemo mbese this is Isedro official baby na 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 nyikubona sinamenye ko urukundo ruzaza irwanjemo nago nari mbyiteguye nagiye kubona mbona uraje
umpamagara mu izina ushaka ko nkurangira hano numva umutima urasimbutse urukundo ruranzamuka none nakwishyizemo byanjemo ni gutyo byanjemo ye mama ye oh mwiza we mwiza mwiza ndagukunda nzaguha izuba n'ukwezi ijuru n'ubutaka na kinuza mburana yo this is Cedro official muyitege mu minsi mike cyane murakoze cyane ayayayaya Unity TV murebye kabisa ko dufite akazi gakomeye cyane muri guno mwaka nk'uko bibonye twishimiye indirimbo yawe ni nziza cyane kandi ni indirimbo kabisa harabirakoraho harabikozeho ya twese dukozeho kandi ni nziza cyane reka tugutere ikintu cyo bita kugutera inkunga no kugusengera kugira ngo imana ikomeze gutere inkunga iyo ndirimbo yawe kandi no kuyitera iyo mano yawe ikomeze kuyizamura urakoze cyane twishimiye kuri byose kabisa sinzi sasa icyo wabwira nk'inshuti n'abavandimwe bagukurikiranye imbere yuko tugusezeraho niba hari icyo ugomba kubabwira Ya murakoze cyane cyo navuga ati cyane cyane kuba followers banje kuba fana banje kuba abantu bose bakunda music muri rusange imana zirahari ni nyinshi cyane ziraho zihishe nuko zitazamenyekana igihe nikigera byose muzabimenya kandi kora subscribe kuri Unity TV ukurikirana ibintu byinshi bigiye bitandukanye ndabizi bano bagabo bafite akazi kenshi kandi gakomeye sawa sawa ciao ciao turi kumwe ni Cedro official okay asante sana urakoze cyane nk'uko nyine tumaze kubonana n'umusani wacu ubwo natwe twari turangije kugira ngo umurimo wacu tube tuguhagarikije ahangaha murakoze cyane mwebwe mwadukurikiranye nguko mubyumvishe nguko umusani abikubwiye ndi wibagirwe gukora kuri subscribe no kuri ako kantu k'inzogera murakoze cyane iyo yari yitwa Unity TV kandi ukomeze kuyikurikirana umunsi ku munsi murakoze cyawe